turabasuhuje kandi tubashimiye ko murimo kutwumva. Nta gihe na kimwe abatuye isi bigeze bakenera ku ikoranabuhanga ryabakorera byose bakeneye nk'uyu munsi. Kubera ko muri iyi minsi icyorezo cya coronavirus cyategetse ko abantu batagomba guhurira ahantu hamwe ari benshi, umubare w'ubukwe bubera kuri internet waratumbagiye. Hari ikigo gikomeye mu gutegura ubukwe bw'abantu cyitwa Zola giheruka gukora ubushakashatsi gisanga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bantu bari bafite ubukwe mu kwezi kwa cumi muri uyu mwaka w'2020 bagera ku 12,000. Kimwe cya gatatu cyabo barateganya kubukorera kuri internet. Ku munsi w'ubukwe, umugore n'umugabo bakajya imbere ya mudasobwa yabo bagakora ibirori by'ubukwe, abatumirwa bakabikurikira bari mu ngo zabo babireba ku mashusho. Nta gihe twigeze dukenera ikoranabuhanga nk'uyu munsi. Uyu munsi n'umuntu utazi gusoma azi neza ko isi ikeneye abahanga mu buvuzi bakwiye kudushakira umuti n'urukingo bya COVID-19. Itumanaho rigezweho risa n'iryamaze gusimbura ubundi buryo bwose bwo gutumanaho, ku buryo twamaze kwibagirwa uko twabigenzaga mbere. Ariko se ni gute twageze ahantu? Nitwa Ismael Mwanafunzi. Mu kiganiro cya none tugiye kuvuga ku mpindura amatwara y'ubumenyi, revolution scientifique, uburyo abantu bagiye batera imbere mu bumenyi n'ubuvumbuzi kugeza ubwo bubatse isi isuku nguko. Niki cyabasunikiye kuvumbura ibyo bavumbiye byose? Ibyo turi buvuge byose muri iki kiganiro biri mu gitabo Sapiens: A Brief History of Humankind cya Yuval Noah Harari. Iyi ni chapitre ya 14. Tekereza habaye hari umuturage w'u Rwanda wasinziriye mu mwaka w'2500 agakanguka uyu munsi mu 2020 nyuma y'imyaka 520, agakangukira kuri iPhone irimo gusona imbere y'abantu bafite za smartphone zabo bacuritsemo imitwe. Nk'uko byumvikana, uwo muturage yaba yisanze mu isi itumvikana na gato. Ashobora gutekereza ko aho hantu ari muri paradizo cyangwa se mu kuzimu. Imyaka 500 ishize yabayemo impinduka zitari zarigeze kubaho zagaragaje ubuhangange bw'umuntu. Mu mwaka w'2500 isi yari ituwe n'abantu hafi miliyoni 500. Uyu munsi turi miliyari 7 zirenga. Agaciro k'ibikorwa by'abatuye isi byakorwaga n'abantu buri mwaka mu mwaka w'2500 kabarirwaga amafaranga agera kuri miliyari 250, ubaze mu madorari y'uyu munsi. Uyu munsi agaciro k'umusaruro w'ibikorwa by'abatuye isi bose mu mwaka umwe karakabakaba hafi muri miliyari 60 z'amadorari. Mu 2500 abatuye isi bose baryaga hafi kalori miliyari 16 buri munsi. Kalori ni igipimo fatizo cy'ingufu cyangwa se intungamubiri ziri mu biryo abantu barya. Uyu munsi buri munsi abatuye isi barya kalori miliyari 1,500. Ongera wumve iyi mibare. Kuva mu mwaka w'2500 kugera uyu munsi, umubare w'abatuye isi wikubye inshuro 14. Umusaruro w'isi wikubye inshuro 240. Hanyuma umubare w'ingufu turya mu biryo buri munsi wikubye inshuro 115. Umutaliyani wavumbuye Amerika hagati y'impera z'umwaka w'1490 n'intangiriro z'umwaka w'1500 yitwaga Christophe Colomb. Mu ngendo yakoze we n'itsinda yari ayoboye, bagendaga mu bwato butatu: Ninia, Pinta na Santa Maria. Tekereza ubwato bugezweho uyu munsi mu mwaka w'2020 kububona mu gihe cya Christophe Colomb, kububona bugenda hejuru y'amazi. Byahita bigusunikira kubona La Ninia, La Pinta na Santa Maria nk'ingiga z'ibiti zirimo gutemba hejuru y'amazi. Ubwato butanu bunini butwara imizigo uyu munsi bwakwikorera ibicuruzwa byikorerwaga n'ubwato bw'ibicuruzwa bwo mu isi yose bwo mu 1,500. Uyu munsi ubwato bunini ku isi bushobora kwikorera toni 100,000, mu gihe mu 1,470 ubwato bwose bwo mu isi butashoboraga kwikorera toni 320,000. Uyu munsi mudasobwa imwe igezweho ntabwo yagorwa no kubika amagambo yose, imibare yose n'ibitabo byose byo mu isi byo mu mwaka w'2500, kandi kanasigarana umwanya munini wabikaho ibindi bintu byinshi. Uyu munsi buri banki yose ikomeye ibibitse amafaranga aruta yari atunzwe n'ubwami bwose bwo mu isi mu kinyejana cya 14. Banki nini y'ubucuruzi kurusha izindi zose zo mu isi yitwa Royal Bank of Scotland. Mu 2007 iyi banki yatangaje ko muri uwo mwaka abantu bayibikijemo trillion imwe
na miliyari 300 z'amadolari. Izi ni inshuro 5 z'umusaruro mbumbe w'isi yose wo mwaka w'2005. Muri icyo gihe imijyi mike cyane yo mu isi niyo yashoboraga guturwa n'abantu 100,000. Inyubako nyinshi icyo gihe zabaga zubatswe n'ibyondo, ibiti n'imbingo. Inzu ya etage 3 icyo gihe yabaga ari umuturirwa ukabaka bibicu. Imihanda yabaga ari utuyira baharuye, tukaba twuzuye ivumbi mu mpeshyi n'icyondo mu itumba, tugahora tubyiganiramo abanyamaguru, indogobe, ihene, inkoko. Urusaku rwo mu mijyi yo mu mwaka w'2005 rwabaga ari amajwi y'abantu n'urusaku rw'amatungo, ariko rimwe na rimwe washoboraga no kumva ijwi ry'inyundo cyangwa urukero. Ku mugoroba imijyi yabaga iri mu mwijima, ariko ukaba wagenda ubona utubuji twaka mu birometero bitandukanye hakurya iyo ngiyo. Ese ubu hagize umwe mu batuye uwo mujyi ubona umujyi umeze nka Tokyo, New York cyangwa Mumbai y'uyu munsi, yatekereza iki? Mbere y'ikinyejana cya 16, nta muntu n'umwe wari warigeze azenguruka isi. Byose byahindutse mu 1522 igihe umunyaportugal Ferdinand Magellan yageraga muri Espagne nyuma yo kugenda ibirometero 72,000 mu myaka 3.5. Abo bari kumwe bose barahasize ubuzima, nawe ubwe akaza gupfa nyuma. Mu 1873 umwanditsi w'Umufaransa Jules Verne yavuze ko Phileas Fogg wari umuherwe w'Umwongereza ngo afite ubushobozi bwo kuba yazenguruka isi mu minsi 80. Yari inkuru y'igitangaza kumva ko ku isi hari umuntu wazenguruka isi akoresheje iminsi 80 yonyine. Uyu munsi nanjye ubwanjye nza abantu bashobora kuzenguruka isi mu masaha 48. Mu mwaka w'1500 abantu bari bategetswe kuba hano ku isi ku butaka nta uhava. Bari bafite ubushobozi bwo kubaka iminara cyangwa se bakurira ibiti n'imisozi, ariko ikirere cyari kigenewe inyoni, abamarayika n'Imana. Nta muntu wageraga mu kirere. Ejo bundi ku itariki ya 20 y'ukwezi kwa 7 mu 1969 abantu bagiye ku kwezi. Aka ntabwo kari agahigo k'amateka gusa, ahubwo yari n'intambwe ikomeye mu iterambere ry'umuntu mu birebana na siyansi. Mu myaka miliyari 4 twamaze ku isi dutera imbere, nta kinyabuzima cyari cyarigeze kiva hano ku isi ngo kirenge ikirere cy'isi, noneho ngo kigere aho gisiga ikirenge kishushanyije ku kwezi. Mu gice kinini cy'ubuzima bwabo ku isi, abantu nta kintu na kimwe bari bazi kuri 99 n'ibice 99% by'ibinyabuzima bito bitagaragara biri hano kuri iyi si. Atari uko nta nyungu bari babifitemo, kubera ko buri wese ahubwo muri twe mu mubiri we abitse amamiliyari y'ibi binyabuzima bigizwe n'akanyangingo kamwe. Bimwe bitubeshaho, ibindi n'abanzi bacu. Bimwe muri ibi binyabuzima cyangwa se mikrobe birya imyanda yo mu mubiri wacu bikaturinda indwara, ibindi bikarema indwara z'ibyorezo. Mu 1674 nibwo ijisho ry'umuntu ryabonye ku nshuro ya mbere ikinyabuzima kitaboneshwa ijisho, mikrobe. Iki gihe Umuholandi Antoni van Leeuwenhoek nibwo bwa mbere yarebye muri mikroskope yari yarikoreye, abona uburyo igitonyanga kimwe cy'amazi kiba kirimo indisi igizwe n'amamiliyari y'ibinyabuzima bitaboneshwa ijisho risa. Mu 1500 byakurikiyeho abantu bamenyenye n'ibinyabuzima bitabarika bitaboneshwa ijisho. Iki gihe twashoboye kunesha indwara nyinshi zandura ziterwa n'ibyo binyabuzima, kandi bimwe muri ibyo binyabuzima dutangira kubikoresha mu buvuzi no mu nganda. Uyu munsi twifashisha udukoko dutera indwara mu gukora imiti n'inkingo. Ariko ikintu gikomeye kurusha ibindi byose byabaye mu myaka 500 ishize cyabaye ku itariki ya 16 y'ukwezi kwa 7 mu 1945 saa 11:29:45. Kuri iri segonda nibwo abahanga muri siyanse b'Abanyamerika baturikije bomba atomike ya mbere ahitwa Alamogordo muri Nouveau Mexique. Kuva kuri uwo munota, umuntu yahise agira ubushobozi butari uguhindura uko amateka ye ya mbere yari yaragenze, ahubwo yanahise ahindura imibereho ye yose y'ahazaza. Ibi bikorwa byose by'ubumenyi n'ubuvumbuzi byabayeho bigatuma abantu bajya ku kwezi bakanakora igisasu cya kirimbuzi, byitwa révolution scientifique, impinduramatwara y'ubumenyi. Iyi mpinduramatwara yaranzwe n'uko umuntu yungutse ubumenyi bushya bwinshi, ariko ibyo akabigeraho anyuze mu gushora imari nyinshi mu bushakashatsi.
impamvu bayise impindura amatwara nuko kugera mu mwaka w'1500 abantu batemeraga ko bishoboka ko bagira ubushobozi bushya bwo guhindura ubuvuzi igisirikare cyangwa se ubukungu. Amikoro yose yashorwaga mu burezi n'ubushakashatsi yabaga agamije kurinda ibyo bari baramaze kugeraho apana gushaka ibishya. Umuyobozi wabagaho icyo gihe yahaga amafaranga abapadiri, abafilozofe cyangwa se abasizi kugira ngo bakore ibikorwa bihesha agaciro ubutegetsi bwe, ubundi ibintu biguma uko bimeze nta mpamvu yo kubihindura. Nta mwami cyangwa undi mutegetsi wahaga abashakashatsi amafaranga abategerejeho kuvumbura imiti mishya, guhimba ubwoko bushya bw'intwaro cyangwa ngo bazamure ubukungu. Ariko mu myaka 500 ishize abantu bizeye ko baramutse bashoye imari mu bushakashatsi bashobora kugira ibyo bahindura mu mibereho yabo. Icyabafashije kugera kuri ibi ni ijambo bise ignoramus, ignora cyangwa se injiji. Kugira ngo abantu bagere ku byo bagezeho mu buvumbuzi babanje kwemera ko ntacyo bazi, ko bo ubwabo ari ignoramus. Mu kubyoroshya bemeraga ko ubuvumbuzi bushya bushobora kugaragaza ko nibyo bazi ubwabyo bishobora kuba birimo amakosa, kandi koko ni nako byagiye bigenda. Iyi mpinduramatwara ntabwo yabaye iy'ubumenyi gusa, ahubwo yanabaye impinduramatwara yo kutamenya cyangwa se ubujiji. Icyayitangije cyari uko abantu batari bafite ibisubizo by'ibibazo bikomeye bari bafite. Mbere y'impinduramatwara abayoboraga imyemerere yariho icyo gihe nka Islam, ubukristu, Buddhisme cyangwa se Confucianisme babwiraga abayoboke b'amadini yabo ko ibiri ngombwa byose babizi, ibyo batazi ubwo ntabwo ari ngombwa. Imana zari zikomeye icyo gihe cyangwa se Imana ishobora byose cyangwa se abantu b'inararibonye mu idini no mu myemerere babaga bazi byose bikeneye kumenywa. Kugira ngo rubanda rugire ubwo bumenyi rwasabwaga gusoma cyane inyandiko z'abakurambere mu myemerere, kandi rukubahiriza imigenzo yariho, kandi rugasabwa kuyumva neza. Icyo gihe ntabwo byashobokaga kumvikana ko Bibiliya cyangwa se Korane yaba hari ibanga rirebana n'imiterere y'isanzure ryaba ritaravuzwe n'ibi bitabo bibiri bitagatifu. Byongeye, ibanga rishobora kuzavumburwa n'ikinyabuzima kigizwe n'inyama n'amaraso, ntabwo byashobokaga. Ibiriho byose Bibiliya yari ibizi, Korane yari ibizi. Nk'urugero, mu kinyejana cya 13 umuturage wo mu cyaro cya Yorkshire mu majyaruguru y'Ubwongereza yashoboraga kuba ashaka kumenya inkomoko y'umuntu. Icyo gihe kugira ngo amenye inkomoko y'umuntu yabaga azi neza ko ayo makuru nta handi yayakura usibye kujya gusoma inyandiko za Gikristo, kubera ko nizo zonyine zari zifite ubushobozi bwo kumenya inkomoko y'umuntu n'ubundi bumenyi bwose wakenera buri ngombwa. Ikindi ni uko byabaga bihagije kubaza padiri mukuru wa paruwase inkomoko y'umuntu yari yo akayikubwira. Ku rundi ruhande, inyandiko n'amateka y'imyemerere yashoboraga kuba atazi ibintu bidafite akamaro, niko babwirwaga. Mu yandi magambo, iby'Imana n'inararibonye mu iyobokamana batatubwiye nuko nta kamaro bifite. Urugero, niba umuturage wo muri Yorkshire yarashakaga kumenya uburyo ibitagangurirwa byubaka ziriya nzu zabyo, ibi ngibi byashoboraga kumvikana nk'ubupfayongo kujya kubaza icyo kibazo padiri mukuru wa paruwase, kubera ko nta hantu mu nyandiko z'iyobokamana hashoboraga kuba handitse icyo gisubizo. Atari uko ubukristu buyobewe uko ibitagangurirwa byubaka inzu zabyo, ahubwo byabaga bishatse kuvuga ko kumenya uko ibitagangurirwa byubaka inzu zabyo ntacyo bimaze. Iyo biba ari ibintu biri ngombwa ku buzima n'agakiza ka muntu, ibyo bintu Imana yari kuba yarabitanzeho ibisobanuro. Siyanse igezweho ishingiye ku kwemera ko hari ibintu abantu bose batazi, kandi ibyo bintu bikaba bifite umumaro munini. Siyanse igezweho ntabwo ifite ukuri ntakuka kutagibwaho impaka. Ubumenyi bwa mbere y'impinduramatwara y'ubumenyi bwabaga bushingiye ku mateka n'amahame. Siyanse cyangwa se ubumenyi bugezweho uyu munsi bwo bushingiye ku mibare. Muri Bibiliya, Korani cyangwa se muri Veda ntabwo harimo imibare ikomeye myinshi nka za equation n'ibindi. Amategeko n'amahame y'iyobokamana avugwa mu buryo bw'ibara nkuru. Amenshi ashingiye ku kuvuga ko isi ari urubuga rw'icyiza n'ikibi. Ikibi cyaremye ibiri ku isi bidafite akamaro, mu gihe ingufu z'umugisha zo zaremye icyiza. Abantu bari hagati aho ngaho bagomba guhitamo. Abahanuzi ntabwo bigeze bashyiraho formule cyangwa se inzira ishingiye ku mibare iteganya amahitamo y'abantu hashingiwe ku ngano y'ingufu ziri ku mpande zombi. Impande zombi ndavuga icyiza n'ikibi. Ku rundi ruhande, ibi ni byo abahanga mu bya siyanse bakora. Mu 1687, Isaac Newton yasohoye The Mathematical Principles of Natural Philosophy.
amahame ya filozofi ashingiye ku mibare. Iki ushatse wagifata nk'ari cyo gitabo gikomeye cyo mu bihe bigezweho. Muri iki gitabo, Newton yasobanuye kandi agaragaza uburyo imibare ikoreshwa mu guteganya ukwinyeganyeza kw'ibiri ku isi byose. Kuva ku guhanuka k'urubuto mu giti kugera ku nyenyeri mu isanzure. Hamwe n'imibare, ushobora kumenya umuvuduko urubuto ruhanutse mu giti ruba rugendaho iyo rurimo rwerekeza ku butaka. Bisaba gusa kumenya ubunini bw'urwo rubuto, icyerekezo cyarwo, n'ingufu zirukurura cyangwa zirusunika. Nyuma y'iyi nzira yavumbuwe na Newton, byahise byoroha kuba wateganya icyo ushaka cyose muri iyi si. Ushobora no guteganya igihe umuntu azapfira. N'ubufindo. Newton yagaragaje ko isi yose yubatse mu mibare. Mu 1744, abayobozi b'itorero babiri b'abaporoso b'abanyayekose, Alexander Webster na Robert Wallace, bashatse gushinga ikigega cy'ingwate kizajya giha amafaranga y'impozamarira abagore n'abana b'abavugabutumwa bapfuye, ni ukuvuga impfubyi n'abapfakazi basizwe n'abavugabutumwa b'iryo torero. Basabye ko buri muvugabutumwa yajya atanga amafaranga make ku mushahara we agashyirwa muri icyo kigega. Uwo muvugabutumwa napfa, umupfakazi we azabona imigabane ku nyungu z'amafaranga umugabo yari yarashyize muri icyo kigega. Ariko kugira ngo bamenye ingano y'umusanzu buri muvugabutumwa azatanga, Webster na Wallace bagombaga kumenya umubare w'abavugabutumwa bazajya bapfa buri mwaka, bakamenya umubare w'impfubyi n'abapfakazi bazasiga, ndetse bakamenya n'umubare w'imyaka abo bapfakazi bazabeshwaho n'amafaranga abagabo babo basize babateganyirije. Aba bayobozi b'itorero ntabwo bigeze basenga Imana ngo ibabwire umubare w'abavugabutumwa bazajya bapfa buri mwaka, nta nubwo bigeze bajya gushakisha igisubizo mu byanditswe bitagatifu cyangwa se ngo bagishakire mu nyandiko z'abahanga mu iyobokamana. Icyo bakoze, bagiye gushaka umwarimu w'imibare muri kaminuza ya Edinburgh witwaga Colin McLaren. Uyu yakoze ubushakashatsi ku myaka abanyayekose bapfiraho, hanyuma ayiheraho ateganya umubare w'abavugabutumwa bashobora gupfa buri mwaka. Yagendeye ku mbonerahamwe zari zarakozwe na bamwe mu bashakashatsi bo muri Ecosse, zagaragazaga ko umuntu ufite imyaka 20 y'amavuko afite ibyago bya 1% byo gupfa mu mwaka ukurikiyeho, ariko ko umuntu ufite imyaka 50 y'amavuko aho muri Ecosse afite ibyago bya 1/39 byo gupfa mu mwaka utaha. Iyi mibare Professeur Colin McLaren yayihaye Pasteur Webster na Wallace, ibafasha guteganya ko igihe icyo ari cyo cyose muri uwo mwaka aba pastori 930 b'abaporoso b'abanyayekose ari bo bonyine bazaba bariho. Iyi mibare yabafashije guteganya ko abagera kuri 27 bazajya bapfa buri mwaka, 18 muri aba 27 buri wese azasiga umupfakazi, aba pastori 5 bazasiga impfubyi. Bakoresheje iyi mibare banateganyije igihe bizafata ngo umupfakazi wasizwe n'umuvugabutumwa na wapfe cyangwa se ashaka undi mugabo. Iyi mibare yahise ituma basaba ko buri muvugabutumwa yajya atanga amalivre sterling 2 n'amashiringi 12 n'amapence 2 buri mwaka. Ibi bikazatuma umuvugabutumwa uzapfa, umupfakazi we azajya ahabwa nibura amalivre sterling 10 buri mwaka. Mu 1765, iki kigega cyabo cyari kigezemo amalivre sterling 1558 na 358. Kandi bari barateganije ko muri icyo gihe bazaba bafite amalivre sterling 1058 na 357, bivuze ko bibeshyeho ilivre rimwe ryonyine ku igenamigambi bari bakoze. Ibi birumvikanisha ko ubuhanuzi bakoze bakoresheje imibare bwasohoye kurusha ubuhanuzi bwa Habakuki, Yeremiya cyangwa se Mutagatifu Yohana. Uyu munsi iki kigega cya Webster na Wallace kiracyariho. Ni kompanyi y'ubwishingizi ikomeye cyane yitwa Scottish Widows. Uze kwishakisha muri Google, ni imwe muri kompanyi z'ubwishingizi zikomeye ziri kuri iyi si. Ifite miliyari 100 z'amapound kandi ntabwo yishingira abapfakazi gusa, ahubwo isigaye nishingira uwo ari we wese. Iyi mibare yiswe probabilite yakoreshejwe n'aba bapastoro yari igiye kuba urutirigongo rwa siyanse bakoresha mu kubara amafaranga ya pansiyo batwishyuza cyangwa se ayo twishyura mu bundi bwishingizi dufata. Iyi mibare bakoresheje ni ikoreshwa mu igenamigambi. Abantu benshi kuri iyi si ntabwo bita cyane ku bintu bya siyanse cyangwa se ubumenyi kubera ko bikoresha ururimi rugoye kumva. Ikindi, ubuvumbuzi muri siyanse bunyuranya n'ubumenyi kamere tuba twisanganiwe. Nk'ubu wasobanura ute ko agakoko gatera indwara ari nako bakora mu rukingo rw'iyo ndwara?
mu bantu miliyari 7 batuye kuri iyi si ni bangahe muri bo bumva mu byukuri mécanique quantique biologie cellulaire cyangwa se macroéconomie ni bangahe aba president n'abasirikare bakuru mu bihugu bifite ibisasu bya kirimbuzi ntabwo bategetswe kuba basobanukiye ubugenge cyangwa se physique nucléaire ariko bazi neza icyo bashobora gukoresha ibisasu bya nucléaire mu yandi magambo ntabwo utegetswe kumenya ibikozi kinini n'imikorere yacyo ngo ubone kumenya icyo kimaze mu 1620 umufilozofe w'umwongereza witwaga Francis Bacon yatangaje inyandiko ya science yise Novum Organum Nouvel Outil igikoresho gishya muri iyi nyandiko Bacon yashimangiye ko kumenya ari ugushobora igerageza ryiza ry'ubumenyi ntabwo ari ukumenya niba ubwo bumenyi ari ukuri ahubwo ni ukumenya ubushobozi ubwo bumenyi butanga uzi imibare niba hari ububasha kumenya imibare biguha ubwo iyo mibare niyo mu 1808 abami n'ibikomangoma babaga bashaka igisirikare gikomeye ntabwo bazuyazaga mu gushora amafaranga mu bushakashatsi mu bugenge atari uko abo bategetsi hari ikintu na kimwe babaga bazi ku bugenge ariko babaga bazi neza ku bugenge bukora imbunda nziza niyo mpamvu batigeze bashora imari mu bushakashatsi ku byisanzure kubera ko icyo bashakaga icyo gihe ntabwo ari ukujya ku kwezi ni ugukora imbunda usibye ko siyansi idakoreshwa gusa mu gukora intwaro zo gutera ahubwo inifashishwa mu gukora intwaro zo kurinda abanyamerika benshi uyu munsi bizera ko gutsinda iterabwoba bizakorwa n'ibyemezo by'ikoranabuhanga kurusha ibyemezo bya politiki batekereza ko bihagije guteganya ingengo y'imari y'amamiliyoni menshi igahabwa inganda zikora ikoranabuhanga ryo kugabanya ubunini bw'ibikoresho nano technology ubundi ukareba uburyo leta zunze ubumwe za Amerika zitangira kujya zohereza isazi zikora akazi ko kuneka mu buvumo bwa Afghanistan Yemen cyangwa se muri Afrika y'Amajyaruguru abanyamerika baramutse bakoze isazi zikora ubumaneko icyo gihe ntabwo basimbuye Osama bin Laden bazongera kunywa agakombe k'ikawa ngo bayimaremo ayo makuru ataragera ku cyicaro cya CIA Langley muri Virginia hari abanyamerika banatekereza ko bihagije ko guverinoma ya Amerika ifata miliyoni nke igashora mu bushakashatsi ku bwonko bw'umuntu ubundi ukareba uburyo buri kibuga cy'indege gishyirwaho ibyuma bifotora imbere mu mubiri w'umuntu scanner d'imagerie à résonance magnétique fonctionnelle ubundi ukareba uburyo izo scanner zizajya zireba mu mutwe wa buri mugenzi ku kibuga cy'indege zikaba zamubonamo ibitekerezo by'urwango cyangwa se by'umujinya icyo gihe akaba atangiye gukekwaho iterabwoba ibi bizakorwa mu by'ukuri n'indubizi ni ngombwa gukoresha isazi zineka n'imashini zisoma mu bitekerezo by'abantu uko byagenda kose aka kanya murimo kumva iki kiganiro Ministeri y'ingabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yashoye amamiliyoni y'amadolari mu bushakashatsi ku ikoranabuhanga rikoresha udukoresho duto cyane ibyitwa nano technology ndetse no ku mikorere y'ubwonko ibi birumvikana kandi bafite ishingiro ryo kubikora kubera ko uyu munsi ibintu byose bitungana ari uko byakoreshejwe ikoranabuhanga ubuhanga kamere ndetse n'impano ntabwo bigifite ijambo rinini ryo kuvuga imbere ya mudasobwa mbere y'uko habaye impindura amatwara y'ubumenyi abantu benshi mu isi ntabwo bari bakizera iterambere ry'ubumenyi n'ubuvumbuzi bushya ntabwo batekerezaga ko ubumenyi bw'umuntu buzigera bukemura ibibazo bikomeye isi yari ifite niba Mohamed Yesu Buddha na Confucius bari bazi byose umuntu akeneye kumenya ariko bakaba batarabashije gukura ku isi indwara inzara ubukene n'intambara ni gute watekereza ko hari undi muntu uzabikuraho amadini menshi yatekerezaga ko umunsi umwe hazaza umucunguzi Mesia agakuraho inzara ubukene intambara yewe n'urupfu igitekerezo cy'uko hari umuntu wazazana ubuhanga n'ikoranabuhanga rikuraho intambara inzara n'ubukene cyari igitekerezo cyuzuyemo ubujiji umuntu atashoboraga no kuvuga mu bantu inkuru zirimo iyo umunara w'i Babel aho abantu bagerageje kubaka umuturirwa ugera ku ijuru hanyuma Imana ikanyuranya indimi zabo kugira ngo ibyo batabigeraho ndetse n'izindi nkayo zagaragazaga ko igihe cyose abantu bazagerageza gukora ibirenze ubushobozi kamere bwabo Imana itazabibakundira iki gihe washoboraga kubabwira ko hazaza imashini igurukana abantu mu kirere bakanakwita inkunguzi uyu munsi abashakashatsi bemera ko batazi byose ariko ko bashobora kubimenya kandi bakemera ko nibyo bazi batabihamye ijana ku ijana kubera ko ubuvumbuzi bushya bushobora kugaragaza ko hari ibyo bibeshyeho nibwo nta ushidikanya ko icyo ari cyo cyose kivugwa gishoboka koko ubu twamenye ko ubukene inzara indwara cyangwa intambara yewe n'urupfu bwarwo ari ibintu abantu bashobora gutsinda
urugero rufatika rugaragaza ko dutandukanye n'abakurambere bacu ni inkuba. Mu mico myinshi abantu bizeraga ko inkuba yari inyundo Imana yakoreshaga mu gukangara abanyabyaha. Mu kinyejana cya 18 muri bumwe mu bushakashatsi bukomeye bwabayeho kuri siyanse, Benjamin Franklin yagaragaje ko inkuba ari amashanyarazi. Ubu buvumbuzi bwamufashije gukora umurinda nkuba bityo yanyundo abayambuye Imana atyo. Ubukene ni urundi rugero rwiza rugaragaza uburyo mbere y'ivumburwa ry'ubumenyi n'ikoranabuhanga abantu batekerezaga ko ibiriho ari uko bimeze nuko Imana zabigennye nta kundi. Ku mico myinshi ya mbere y'imyaka 1500 ubukene cyari ikintu kibi abantu batabonaho bacikira cyazanywe n'isi y'akarengane nuko bimeze nyine nta kundi. Bibiliya yera mu isezerano rishya igaragaza uburyo mbere gato y'uko Yesu Kristo abambwa hari umugore bahuriye I Betaniya mu nzu ya Simoni w'umubembe, maze uwo mugore afata amavuta ahenze cyane ayasuka ku birenge bya Yesu arangira yahanaguza imisatsi ye. Ayo mavuta yaguraga amadinariyo 300. Amadinariyo yari amafaranga akomeye cyane abaromani bakoreshaga. Iki gihe umukozi yakoreraga idinariyo rimwe ku munsi, bivuze ko uyu mugore yasutse ku birenge bya Yesu umushahara hafi w'umwaka wose w'umufundi cyangwa se undi mukozi. Iki gihe intumwa za Yesu zanenze cyane uyu mugore zimubaza uburyo atinyuka gufata amafaranga angana gutyo akayasuka ku birenge by'umucunguzi aho kuyafashisha abakene. Ariko Yesu yaramurengeye cyane arababwira ati, nimumureke muramutere icy'agahinda ko angiriye neza cyane. Abakene bo muba muri kumwe n'abiteka kandi aho mwashakira mwabagirira neza, ariko ngiyeho ntituzahora n'iteka. Abakene muba muri kumwe n'abiteka ryose bisa naho n'umwana w'Imana nawe ubwe yemeraga ko ubukene ari akarande ntawe ushobora kujya. Uyu munsi hari abantu benshi barimo n'abakristo bashobora kutemeranya na Yesu kuri iyi ngingo. Ubukene busigaye bufatwa nk'ikibazo abantu bakemura. Uyu munsi hari ibice byinshi by'isi byamaze gutsinda ubukene. Mu mateka y'isi, ibihugu byagize amoko abiri y'ubukene. Hari ubukene bita pauvreté sociale, aho abantu bamwe babura bimwe mu byo abandi babona, n'ubukene bita pauvreté biologique, aho abantu bashobora no gupfa kubera ko babuze ibyo kurya cyangwa se aho kuba. Ubu bukene bwa mbere bwo kubura bimwe mu by'abandi bafite bwo bushobora no kutazacika, ariko ku bihugu byinshi byo mu burengerazuba bw'isi ubukene bwo kubura ibiryo bwamaze kubikurishaje. Mu bibazo byose byahangayikishije abantu kuva bagera ku isi, hari kimwe kugeza n'ubu ngubu kikibahangayikishije: ikibazo cy'urupfu. Mbere y'uko abantu bavumbura ubumenyi bugezweho, amadini menshi yabwiraga abantu ko urupfu ari umurage buri muntu wese azabona icyo yakora cyose. Amadini yabwiraga abantu ko bakwiye gushyira ibyiringiro byabo mu bundi buzima tuzabamo nyuma y'urupfu, aho kurangazwa no gushakisha uko banesha urupfu ngo babe hano ku isakaramata. Kuri bo, abantu bazi ubwenge bahagacira urupfu aho gushaka uko barutsinda. Abashyigikiye iterambere rigezweho bo ntabwo bemera ko urupfu ari ikintu abantu badashobora gutsinda. Kuri bo, kuba abantu bapfa ntabwo ari uko Imana zabitegetse, ahubwo nuko abashakashatsi batarabona ikoranabuhanga rifasha abantu kubaho iteka ryose. Batangiye gushyira hanze imiti ndetse n'ibice by'umubiri by'ibikorano bikora akazi ko gutinza urupfu, ariko bishobora no kuzagera igihe bikanaruhagarika burundu. Kwica urupfu ni igitekerezo n'ubu ngubu cyumvikana nko kurota, ariko hari n'ibindi bintu twarose birangira tubikoze. Mu 1999 umwami w'Ubwongereza witwaga Richard Coeur de Lion yarashwe umwambi mu rutugu rw'ibumoso arakomereka. Yagize igikomere umuntu yagira uyu munsi kikaba gisanzwe. Muri iki gihe hari hataravumburwa imiti y'icu dukoko two mu gisebe, bituma icyo gikomere cye kizamo ibyitwa infection, kivamo ibyitwa gangrene. Iki gihe gukiza iyi ndwara kwari uguca igice cy'umubiri cyafashwe nayo. We yari yamufashe ibitugu ku buryo nta gice bari guca, bituma iki gisebe kimuhitana nyuma y'iminsi 15 mu bubabare bukomeye. Iki gihe mu bitaro byo mu byaro, kubera gutinya ko ibikomere biza mu dukoko bigatera iyi gangrene, abaganga bahoraga baca amaguru n'amaboko y'abasirikare bakomerekeye ku rugamba. Ibi byose bakabikora nta kinya. Umusirikare umwe yafatwaga na bagenzi be bane kugira ngo acibwe ukuboko cyangwa se ukuguru, nta kinya. Iki gihe abahoze ari abafundi n'ababazi bagiye mu gisirikare bahitaga bashyirwa mu itsinda ry'abaganga, bitewe n'uko kubaga umurwayi ntabwo byasabaga bize ubuganga gusa, byasabaga kumenyereye gukoresha imbugita. Uyu munsi hashize imyaka 900 none rebaho tugeze. Ubu n'umubyeyi kubyara abasigaye bamutera ikinya ku buryo nta bubabare yumva. Icyizere cy'ubuzima cyavuye ku myaka 40 kigera kuri 67 mu bihugu byinshi bikennye. Mu bikize ho cyageze ku myaka 80.
Mbere y'umwaka w'1500 urupfu rwagaragarizaga ububi bwarwo mu kwica abana bato. Kugera mu kinyejana cya 20 mu miryango y'abahinzi hagati ya 1/3 na 1/4 cy'abana bavukaga ntabwo bagezaga imyaka 20 y'amavuko. Bicwaga n'indwara nk'iseru, akaniga cyangwa sagakwega. Mu Bwongereza bwo mu kinyejana cya 17 mu bana 1000 bavukaga 250 bafaga mu mwaka wa mbere bakivuka. 1/3 cy'abana bapfaga bataragira imyaka 15. Uyu munsi mu Bwongereza abana 5/1000 nibo bonyine bapfa mu mwaka wa mbere bakivuka. Kugira ngo wumve uburyo abana bapfaga muri iyi myaka, reka dufate urugero rw'umwami w'Ubwongereza Edward wa mbere. Yavutse mu 1337 atanga mu 1337. Umugore we yari umwamikazi Eleanor. Birumvikana nibo bayoboraga ubwami bw'Ubwongereza, bivuze ko abana babo bari abambere bafite ubuzima bwiza hafi no mu burayi bwose. Babaga mu mazu meza, bakarya ibyo bashaka, bakambara imyenda myiza ibashyushya, bakanywa amazi meza yashoboraga kubaho icyo gihe, bakagira igisirikare cy'abaja n'abagaragu n'abaganga b'inzobere. Nyamara amakuru avuga ko umwamikazi Eleanor yabyaye abana 16 hagati y'umwaka w'1255 n'1284. Umwana wa mbere yabyaye yari umukobwa utaramenyekanye izina, yavutse mu 1255 apfa akivuka. Uwa kabiri yitwaga Catherine, yapfuye afite umwaka umwe w'amavuko. Uwa gatatu John, yapfuye afite amezi 6. Uwa kane nawe yitwaga John, yapfuye afite imyaka 5. Uwa gatanu Henry, yapfuye afite imyaka 6. Uwa gatandatu Eliano, yapfuye afite imyaka 28. Uwa karindwi yari umukobwa utaramenyekanye izina, wapfuye afite amezi 5. Uwa munani John, yapfuye afite imyaka 35. Uwa cyenda Alfonso, yapfuye afite imyaka 10. Uwa cumi Margaret, yapfuye afite imyaka 58. Uwa cumi n'umwe Berengaria, yapfuye afite imyaka 2. Uwa cumi na kabiri yari umukobwa utaramenyekanye izina, yapfuye akimara kuvuka. Uwa cumi na gatatu Maria, yapfuye afite imyaka 53. Uwa cumi na kane ni umukobwa utaramenyekanye izina, wapfuye akimara kuvuka. Uwa cumi na gatanu Elizabeth, yapfuye afite imyaka 34. Uwa cumi na gatandatu Edouard. Umuhererezi Edouard niwe muhungu wa mbere wa Edouard wa mbere wabashije kurokoka imyaka y'ubuto yo muri iki gihe. Uyu nawe wasimbuye se yitwa Edouard wa kabiri, bivuze ko Eleanor yagombye kubyara inshuro 16 kugira ngo ahe umugabo we icyo yifuzaga, umusimbura ku ngoma. Mwibuke Edouard na Eleanor bari abami, bari abantu bafite ubuzima buzira umuze ku buryo nta burwayi bigeze baha abana babo. Ariko abana babo 10/16 bapfuye bakiri mu myaka y'ubwana. 6 bonyine nibo barengeje imyaka 11. 3 bonyine nibo babayeho barenze imyaka 40 y'amavuko mu bana 16, kandi bari abana b'ibwana. Noneho tekereza abana ba rubanda. Muri make uyu mwami n'umugore we bapfushaga umwana buri myaka 3. Ibi byose twavugaga biragaragaza uburyo siyanse cyangwa se ubumenyi bwahinduye buri kiri ku isi cyose, kuva ku myumvire yacu kugera ku mibereho yacu.